wowe warugeze ahantu ku byaha byawe reacting ugashaka kunyicira mu nzu yawe ukampatisha amenyo ugeze ku rwego utabasha no kunkubita igipfunsi nk'umuntu w'umugabo kandya amenyo. Are you serious? Really? Aha kanya mu rutugu rwanjye ngira inkovu z'amenyo yawe. John, bira byose navuye mu rugo rwawe sinashakaga kwisanga muri polisi nje nawe. John, nubaha memory twagiranye, nubaha umwana, sindi umugore mubi nturi umugabo mubi, ntituri abantu bo guhora baturwana mu nzu. Nabonye ko umubano wanjye nawe udashoboka, ndagunga ndagenda. John, nasize ibyawe byose naragiye ntangirira kuri zero. Aka kanya ikintu cyose mfite ntacyo ngomba John, ndihiringa sindyama John, ndihiringa kugira ngo nzarebe uko nakurerera umwana wanjye. John, nkubahira ababyeyi bawe bandereye, nkubahira abavandimwe bawe bankundira umwana kandi nanjye bankunda. Rero ikintu nkwisabira, niba ushaka kuba famous mu buryo bumwe cyangwa ubundi, niba ushaka revenge mu buryo cyangwa ubundi, come to me straight. That's it. I swear to God, John, mbabarira woweho ntacyo ngomba navuga ngo ntabwo twanga. John, sinshaka kuzibona na rimwe ntengushya ababyeyi bawe. Papa wawe mufata nka papa wambyaye, urabizi neza. So please uri kunyata kukoresheje abandi bantu ugeza aho ujya mu. John, nakwibutsa byinshi ukuntu wirwaga umbekera ngo nta kintu ngufasha, ngo amafaranga yanjye yose ngo nyakora ibindi bintu. John, niki ntagufashije? amafaranga nahembwaga niki? Ngira chat mu buzima bwawe sinarinzi na password ya phone, like how can I say this, na kadi zawe. John, kadi yanjye narayigusigiraga nkajya ku kazi ukishyura ibyo wariye n'ibyo utariye. John, transaction zanjye zari wowe. John, ntagiye na kimwe naguhisha ikintu. amafaranga nahembwe yakoresheje uko ushaka, ariko twari tugeze aho dusohorwa mu nzu. ibyo ngibyo urabizi utishyura inzu kubera iki? Kubera amadeni ufite hanze. amadeni wagiyemo ryari? unkorera iki? John, warugeze aho urya ibibanza byanjye nawe umugabo wubatse ukarya ikibanza umugore wawe atabizi. wowe ubwawe urabizi neza ko urugo rwawe ari wowe ubwawe wa failing. John, ngira fact. wa mugabo we naragukunze n'umutima wanjye wose. uwo mutima wagukunze ni nawo umutima wacuzinze kugusiga. nagusize mu nzu habe n'ikiyiko. natwaye imodoka yawe nagiye nyidrivinze. nta modoka nagira, nagiye nyidrivinze nyigeza kwa mama wawe. fata umwana wanjye ndigendera. kubw'urukundo ababyeyi bawe bagira, ibintu birafixingwa. ndakureka ukomeza ubuzima bwawe, nanjye njya guhera kuri zero. sinavuga ngo bigeze gusa Imana iracyandinze kandi ndizera neza ko bizakunda. John, ndakwinginze turekera. ndakwinginze John, navuga mu kanwa kanjye, ariko kubera ubukaritasi bwawe ngeze no ku nshuro ntazi ijambo uko navuga John inshuro zingana. John, twanyuranye mu bintu byinshi ku buryo ijambo ryasohoka hanze namenya ko warivuze cyangwa utarivuze. hagarika ubu bugoryi urimo. John, twarabyaranye. impamvu nakuretse John, naragusize njyewe ubwanjye. naragusize wowe warugeze ahantu ku byaha byawe reacting ugashaka kunyicira mu nzu yawe. ura amafaranga mu Rwanda, umwana watagira insurance kandi gura umwene gihugu wa Amerika. John, ubuzima bwawe ndabuzi. John, ndakuzi ukuntu reactinga. John, ndakuzi mu rugo ufata ibyangombwa byanjye ukirirwa ubwira inshuti zanjye ngo uzatuma nsafaringa, ngo wanzanye muri Amerika, ngo nta kintu nzagira. John, ntabwo nzi. I'm a survivor. ntabyo uzi. John, nicaye hanze ndagukunda. John, nita izina ryawe, ndakubaha.
nirirwa John nagutegereje imyaka hafi 3 nta mugabo unzi ngo ndagutegereje ngo nashingira mu mugabo nkubaha John nkubaha ndabyara umwana nicara mu nzu ndakurerera John ndirerera ntago nakubwira ngo ndagusuzugura sinshaka gusuzugura mu bundi buryo John mfite umwana nkunda n'ubugingo bwanjye John mfite umwana uzakuru ndebera Imana yarambabare she's very smart even now arambaza n'inshuro zose aguhamagara ntumwitabe arampamagara akambwira ngo ndari amekuja tu kunywa John ufite nimekuja kuoa hapa na jambazi kwa murubu bujajwa John niba ushaka ikibazo cyanjye nawe come to me bo ubwawe tukibana warambwiye ngo tugize icyo dutandukaniraho ngo washira ama video yanjye nambaye ubusa ngo hanze bra bra whatever I don't care just bikorere njyewe binkore I don't mind binkore kujya hanze se nambaye ubusa ibyo bitwaye I don't care nta kibazo sex y'abagore iri the same naseba bikarangira ariko ujya gusenya ingo z'abandi uciye mu buntu budafite ikimenyetso nta hantu na hamwe ibyo uri kubwira abantu wabonye nje nabo tubikora nta hantu na hamwe Jo ndagufite mfite ibimenyetso bya usambana John mfite abakobwa John mfite abagore John mfite ibintu byinshi John ngira fact uranze John ngira fact sindi umugore w'injajwa John nagusize mu nzu nkureba natanze amahoro John twarabyaranye ndakubaha mfitwe wowe warugeze ahantu ku byaha byawe reacting ugashaka kunyicira mu nzu yawe ukampatisha amenyo ugeze mu kanwa kanje ariko kubera ubukaritasi bwawe ngeze no ku nshuro ntazi ijambo uko navuga John inshuro zingana mpera kuri 0 John mpera kuri 0 ntagira umuntu numwe muri Amerika ubwa uragenda urantangaza unyambikurubwo ikintu cyose buri muntu wese John urabizi ibyo wankoreye John urabizi twari tugeze ahantu inshuti yawe bisore best friend wawe yaje mu rugo arakwiyama John kumukandagirira mu rugo arakwiyama ku mugore wiwe nari mpicaye John nta mugabo wari bwaguhamagare ngakubwire ngo eva nkora iki nakubereye umugore mwiza nta kintu na kimwe nicuza mu buzima bwanjye nawe kandi waramutaye nta na kimwe mariage zigira ups and down John ikintu cyambere kibaho cyiza nuguceceka ariko John urinjajwa mana yanjye John nuko mu buzima bwa John ugira ababyeyi beza ku isi ya rurema nicyo cyonyine ababyeyi beza ugira urukundo nakunze papa urukundo nakunze mama urukundo nakunze abavandimwe bawe John nirwo rukundo nshaka ko nge nawe ruhora hagati yabo byinshi John nta kintu na kimwe navuga twarababazanyije sindi perfect narakubabaje warambabaje ariko ceceka wigenda unyambikurubwa ngo nakoraga iki John ngiye kugusebya ngira fact uri mu Rwanda wiri gusambana n'inshuti zanjye urarara mu bakobwa amasiha n'amadubu yose